ese pasiteri ese ibyabaye ku madini urabivuga hiki? Ni gahunda ya leta ariko abikristo nabo ubwabo bigishijwe nabi. Nkariya navuze ndeba ku ruhande rw'abapastori rw'amatorero rw'abakristo rwose nareba no ku ruhande rw'afunze. Ndashaka kabiri ese kuki gufungwa kw'Isengero ntibyaba ari bimwe mu bimenyetso biranga iminsi y'imperuka? Ntabwo ari ibimenyetso biranga iminsi y'imperuka, ahubwo abakristo ntabwo bigishijwe itandukaniro ry'inyubako, urusengero noneho n'itorero. Hari inyubako, hakaba urusengero, hakaba itorero. Kariya kadisikuru ka Perezida wa Repubulika bazanamo ntabwo yakavuze uyu mwaka. 700 mu mujyi wa Kigali nubibuza u Rwanda rwabaye rwa rundi rubuza abantu freedoms, barabuza church, barabuza makanisa, amadini kubaho uko ashatse, bikaba ikibazo. Ni amaduka, ni amafactory afite icyo akora, ni inganda ashwi. None mu by'ukuri umunyamahanga arafata ingufuri aza kinga urusengero rimwe abanyamasengesho bavugana n'Imana, ukuboko yarambuye gusubireyo, ni ikihe cyubahiro azaha Imana? Abanyamadini benshi bari kuvuga, abayobozi b'amatorero kuri ubu ngo bari kuvuga bati murirengagiza ahantu u Rwanda rwavanywe n'amasengesho. Urabasubiza icyo kakanya? Murakoze cyane, ariko turabizi ko amasengesho adafite ibikorwa ntacyo yagira atanga. Ntabwo jenoside yahagaritswe n'igitangaza gusa. Guhagarika jenoside yakorewe abatutsi byasabye ingabo zitanze zikabamo n'izipfa. Abapagani muri Luka igice cya 16 umurongo waho wa 9 n'uwa 10 aravuga ngo bafite ubwenge kurusha abakristo, kuko ari abanyabwenge kubisa nabo kurusha uko abakristo ari abanyabwenge kubisa nabo. Abapagani ni abanyabwenge kubisa nabo kurusha uko abakristo ari abanyabwenge kubisa nabo. Ese uyu muntu wabwiwe kuki atubahirije ibyo yabwiwe? Urabizi rero hano twe turi igihugu gishaka ko buri muntu aba compliant, akagendera ku mategeko. Ivyo rwose icyabiteye cyo nanjye sinakijya impaka. Gufunga ubuvumo ntabwo nabijya impaka. Gufungira insengero zitujuje ibyangombwa sinabijya impaka. Abapagani bakora uko bashoboye kose kugira ngo basohoze gukiranirwa kwabo, ariko abakristo ntabwo bakora uko bashoboye kose kugira ngo basohoze gukiranuka kwabo. Reka nk'ingero nkeya. Ubu iyo ugiye mu Burayi, reka mpere mu Bwongereza ko ni igihugu kigeze kugira ububyutse bukomeye bwaka insengero nini. Ubu ugiye mu Bwongereza, insengero nyinshi barazigurishije, zimwe zavuyemo utubari, izindi zavuyemo amabiblioteke, izindi zavuyemo amamize, hariho n'izabaye imisigiti, harimo dongo bikubwira ngo Abongereza bagize revival, ni nabo bazanye ubutumwa hano mu Anglikani n'abandi, ni nabo babujyanye muri Amerika. Ariko ubugiye mu Bwongereza ni ubutayu. Bikubwira ngo abantu benshi iyo bamaze gusubizwa baradamarara. Uwo rero wateruye kiriya kiganiro yagiteruye mu kindi kiganiro ndimo kuganira n'umuntu umwereka ingaruka zo kumererwa neza kubijyanye no gusenga. U Rwanda rero ntabwo ari exception. Abapagani bita ku byabo, abaraguza bita ku byabo, abashikisha bita ku byabo, ariko abasenga ntibita ku byabo, aririmba ntibita ku byabo, abwiriza ubutumwa ntibita ku byabo. Yabaye bose baririmba kugira ngo basohoze gukiranuka, kuko n'abakonikoni babishira mu mwete ngo basohoze gukiranirwa kwabo bahangana. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Reka ngusuhuze nshuti ya Gusenga everyday, nizere ko mumeze neza. Mu bisanzwe muri kumwe nanje Imana Kiza Edouard, abari mu Rwanda shalom shalom, abari mu Burundi shalom shalom, abari muri Afrika mwese mwumva ikirundi n'ikinyarwanda n'ikinyamurenge shalom shalom, turabakunda mu nshuti za Gusenga everyday. Reka dusuhuze abari ku mugabane wa Burayi, tubabwire ngo Imana ibahe umugisha, Imana ibahire. Reka dusuhuze abantu muri ku mugabane wa Aziya shalom shalom, abari ku mugabane wa Amerika shalom shalom, abari ku mugabane wa Oceania shalom shalom, Imana ibahe umugisha. Reka dushimire umuntu uzufata ibiganiro byacu akabisharinga, chaka iparitaje, chaka biheza inshuti, tukubwiye ngo nawe Imana iguhe umugisha. Reka dushimire wowe uzubana natwe muri gahunda zose, uzudushikira no kubimo w'Imana, nawe tukubwire ngo Imana iguhe umugisha. Ushobora kuba rero ugeze kuri Gusenga
everyday tugusaba ukanda subscribe cyangwa gukora sabone kuko uzaza ubona inyigisho zacu zitakugoye. Rero nkuko mubona kuri kamera za Gusenga everyday kumwe na Dr. Revera Pastor Mazi wa Dr. Shalom. Amakuru yanyu Meza. Mwatangira musenga Imana. Mana turagushimiye turaguhimbajwe neza kuri uyu mwanya duhaye. Iyo bavuze ngo turabatangi ubwami turi ishanga ryera turi abantu baronse kugira ngo twamamaze ishimwe ryawe kuko wadukuye mu mwijima tugeza mu muco yawe itangaza. Natwe dusigira inshingano yo guhamagara bazimiye. Reka tubere umuco abanyamahanga, reka tubamurikire kugira ngo babashe guhinduka, ariko cyane uhindura ingeso zacu kuko ijambo rye riravuga ngo nubwo abapagani basebya bizera ngo ariko iyo babonye imirimo myiza igaragara bahimbaza Imana kuri wa munsi wo kugendererwa. Ndagushimiye ko barahimbaza Imana nibamara kumva ubutumwa bwiza nabo bakitirirwa izina ryawe ni kubwa Yesu. Amena. Urakoze Pasiteri, tugiye kukubaza ku bibazo bijanye ku byabaye ku madini. Ese Pasiteri, ibyabaye ku madini urabivuga hiki? Ni gahunda ya leta ariko abikristo nabo ubwabo bigishijwe nabi. Ni gahunda ya leta ariko abikristo nabo ubwabo bigishijwe nabi. Usomye muri Luka igice ca 4 umurongo wa 5 n'uwa 6 aravuga ngo Satani ajana Yesu ahirengeye ku musozi yamweretse ubutunzi bwuzuye isi, aravuga ati numfukama ukandamya bira byose ndabiguha kuko ari nje wabigabanye. Ntabwo Yesu yamugishije impaka ngo wabigabaniye. Abakristo benshi bari hano ku isi ariko ntabwo basiko isi iri mu mubi. Yohana ya mbere igice cya 5 umurongo wa 19 avuga ngo tuzi ko turabi Imana ariko isi yose iri mu mubi. Kandi noneho rero ijambo ry'Imana ryanditswe hara muri Luka rigaragaza ko Satani yagabanye, ariko Yohana 17 umurongo wa 15 aravuga ngo data ni Yesu wasengaga simvuze ngo bakure mwisi ahubwo bakiza umubi. Abakristo barakwiye kuba hano ku isi bakamenya ko ifite umutware ari we Satani, kuko ni umutware w'iyisi. Ni Yohana 8 umurongo wa 24 ngo ni umutware w'iyisi, ni prince de ce monde, arayitegeka. Noneho rero abakristo babonye akantu gasa nagashaka guhungabanya baratangara, ariko iyo ni imirimo y'umubi nyiri yose. Noneho rero ariko ibyo ntibyatuma abantu bacogora kuko turi ku isi kandi tugomba kuyibamo nk'abasuhuke n'abimukira, kuko Petero yavuze ngo ndabahugura bene data nk'abasuhuke n'abimukira hano ku isi kugira ngo mwirinde irari ry'imibiri rirwanya iby'ubugingo. Ni ukuvuga ngo abakristo cyo barakwiye kwigishwa ni ukugira ngo bamenye ko nubwo bari hano ku isi ariko ni isi y'umwanzi. Abisirayeli bari mu Egiputa bashushanyaga itorero, Faro yashushanyaga Satani, abanyegiputa rero abanyamahanga ku Bisirayeli. Ubwo Abisirayeli baratotejwe barabyumva kuko bari abanyamahanga mu gihugu cya Egiputa. Itorero naryo abakristo bagomba kwigishwa ko hano ku isi bigomba kubaho kuko hari umutware w'isi bagomba guhangana nawe. Ico gero ntibazava mu isi na Yesu ntiyabakwiye mu isi, ariko ico yasabye data avuze ngo Mana tubakure ku isabwo barinde umubi. Bari bakwiye kumenya ko duhanganye n'umubi nta kindi, bakabyumva noneho bagafata ingamba ahubwo zo guhangana. Ariko kira ntabwo ari gitangaza, nta nubwo biteye ubwoba. Guhangana ushaka kuvuga no kuhe? Ubango hari intambara hagati y'ikibi n'iciza. Ni ukuvuga ngo hari intambara hagati y'umwanzi n'Imana. Ni ukuvuga ngo guhangana nubango ibani mu ruhande rwacu. Bagomba kumenya ko bahanganye n'umwanzi hano ku isi, bagomba kubibeja. Ntibibahungabanye ntibibatangaze kuko bigomba kubaho, kuko nawe wayigabanya agomba kubakorera imirimo bakabyumva. Urakoze Pasi ko shaka birese kuki gufungwa kw'Isengero ntibyaba ari bimwe mu bimenyetso biranga iminsi y'imperuka? Ntabwo ari ibimenyetso biranga iminsi y'imperuka, ahubwo abakristo ntabwo bigishijwe itandukaniro ry'inyubako, urusengero noneho n'itorero. Hari inyubako, hakaba urusengero, hakaba itorero. Ubundi kera twavuga ngo urusengero rwa Salomo, twavuga ngo urusengero rwa Zerubabeli, twavuga ngo urusengero rwa Herode. Izo zari insengero. Ariko Yesu agiye kuja mu ijuru aganira n'umusamariyakazi yaravuze ngo igihe kirageze ubwo abantu batazongera gusengera ku musozi cyangwa Yerusalemu,
kuko imana ni umwuka. Ku murongo wa 24 n'abayiramya bakayisenga bagomba kuyisengera mu mwuka no mu kuri. Yashatse kuvuga ko za nyubako twitaga urusengero arizo zimukiye mu mitima y'abera, noneho imibiri yacu akaba ari ifata umwanya wa rwa rusengero. Imibiri yacu nanizo mpamvu igihe kirageze kandi kiraje, abantu batazongera gushakira imana ku musozi cyangwa Yerusalemu. Kuko muri Yohana 15:4 murongo wa 15 haravango ni mu nkunda muzitondera amategeko yanjye, nanje nzasaba data azabohereza undi mufasha wo kubana namwe. Ntibishoboka ko abisi bamuhabwa kuko batamuzi kandi batamurora, ariko mwewe muramuzi, ubwazaza azabana namwe kandi azatura muri mwe. Yashaka kuvuga umwuka wera uzatura mu mibiri yacu, noneho yamara kugerwamo n'umwuka wera igahinduka noneho urusengero. Muri Abakorinto ba mbere igice cya 3 murongo wa 16 n'igice cya 6 murongo wa 19 haravango ntabwo muzi ko muri insengero z'Imana ko umwuka wera w'Imana atuye muri mwe. Umuntu usenya urusengero rw'Imana, Imana nayo izamusenya. N'Abakorinto ba mbere igice cya 3 murongo wa 16 n'Abakorinto ba mbere igice cya 6 murongo wa 19 herekana ko imibiri yacu ari urusengero. None rero inyubako ni ibiti n'amatafari, nibyo abantu bitiranya ngo ni urusengero. Ariko urusengero ni imibiri yacu. Nuvuga ngo bahagaritse inyubako y'ibiti n'amatafari, ariko ntabwo bahagaritse imibiri yacu, kuko kuramya gukorerwa mu mibiri yacu kandi nibwo rusengero Imana yishimira. Kandi none icyatumye Imana ivuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine, itangira igice cya 2 murongo wa 18 nuko Imana yarizi ko abantu babiri bashobora gufatanya bakaramya ikabumva. Abantu babiri rero cyangwa batatu bateraniye mu izina rya Yesu Kristo, iyo bahuje umutima Imana ibiri hagati yabo. Byanditswe muri Matayo igice cya 18 umurongo waho ni wa 19 kugeza 20. Abantu babiri aho bateraniye cyangwa batatu bahuje umutima, nuvuga ngo nebagira icyo cyose bazagihabwa na data, ariko Yesu Kristo abari hagati yabo. Nizo mpamvu yavuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyine. Rero ningo zacu zirimo abantu barenze babiri, kandi Paulo yaravuze muri Abakolosayi igice cya 4 murongo wa 15 na Filemoni igice cya umurongo wa 3 nuvuga ngo ni igice kimwe ariko ku murongo wa 3 yaravuze ngo nsuhurize n'itorero ryo mu nzu. Bisobanura ko n'itorero naryo ni ryo mu nzu, naryo ni itorero, kuko rigizwe n'umugore n'umugabo se tu ubwo ni itorero. Rero icyahagaritswe hariya ni inyubako, icyahagaritswe hariya ni inyubako gusa, niko twavuga ko ni amatafari, ariko urusengero rwo turazigendana. Imisengero z'Imana yishimira nitwe. Urakoze Pastor. Ikibazo cya 3 ko bamwe bari kuvuga ko ari gukora ku mugaragaro kwa Antikristo, yaba ari byo? Abantu basobanuriye Antikristo nabi. Ibyahishwe igice cya 13 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 7 hari amagambo ndagerageza kuyavuga mu ncamake, ariko aravuga ngo gihagarara ku musenyi wo ku nyanja. Nagiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja, yari ifite amahembe 10, yari ifite n'imitwe 7. Ku mahembe yayo hari ibisingo 10, no ku mitwe yayo hari amazina yo gutuka Imana. Gutuka Imana bisobanura ngo kwigereranya. None yo nyamaswa nabonye ku murongo wa 2 ijambo ry'Imana ravuga ngo yasaga n'ingwe, amajanja yayo yasaga n'aya aruko, akanwa kayo kasaga n'akintare, aruko ni idubu. Noneho cyakiyoka kiha imbaraga n'ubutware, gihaya nyamaswa imbaraga n'ubutware bwaco n'ubwami. Noneho abantu bakurikira cyakiyoka ngo bakiramye na ya nyamaswa ngo bayiramye. Hari ku murongo wa 4 ntabwo ari gukora ku mugaragaro kwa Antikristo, kuko ibintu bibi biranga Antikristo ngibi. Iyo ari Antikristo ukora ku mugaragaro, ijambo ry'Imana riravuga ngo bakurikira cyakiyoka, babanza kureba ya nyamaswa barayitangarira, bakurikira cyakiyoka ngo bakiramye na ya nyamaswa. Ni ukuvuga ngo iyo habaye itegeko rivuguruza kuramya kw'abera, abari Antikristo. Ibyo gusenga rero ntabwo babivuzeho, ntabwo bigeze bivuga ngo turebe ko ari Antikristo wihishe inyuma y'ibyo bintu. Batwigishije ubundi buryo bwo gusenga kuko bakurikiye ya nyamaswa ngo bayiramye. No,
ntabwo ari antikristo. Icya kabiri ho kigaragaza ko atari antikristo, ijambo ry'Imana ku murongo wa 7 haravuga ngo gihabwa imbaraga kugira ngo gitoteze abera. Ntabwo ari ikintu cahagurukiye gutoteza abera, kuko ntabwo izo bita insengero arizo nyubako zose ntabwo zafungiwe rimwe. Bigaragara ko atari antikristo yahaguruka afite umugambi wo gutoteza abera, yari kuzifungira rimwe. Cyo gihe twatuti okay, ni intambara hagati y'ikibi n'icyiza. Ariko ariya ni amabwiriza asanzwe ya leta, uri leta igira amabwiriza yayo, ntabwo ari ukuvuga ngo kuko nta gutotezwa kw'itorero giharahari. Ikindi noneho rero iyo bavuga ngo amatorero yarahagaze, itorero ryo ntirihagarara. Nta muntu uhagarika itorero, kw'itorero ni umutima. Noneho rero insengero zarahagaritswe, ntabwo insengero zihagarikwa, kuko insengero ni imibiri yacu. Nuvuga ngo no kuja mu ijuru rero hazaja yitorero, kuko hazaja y'umutima w'umuntu, ahubwo n'urusengero rw'umubiri ntabwo ruzaja mu ijuru, kuko ubwo imitima yacu izaja mu ijuru ari yambaye ubwiza, ariko n'imibiri yacu ntizaja mu ijuru. Noneho rero nuvuga ngo inyubako ntizaja mu ijuru, n'insengero ntizizaja mu ijuru, hazaja yitorero, kuko ari wo mutima w'umuntu. Imana rero izitorero, izi mitima y'abera yinejeje iboneka muri buri mitima y'abantu, kuko abasenga Imana irabazi, abaramya by'ukuri Imana irabazi. Ni ukuvuga ngo kuko Imana ibazi, niza Yesu nagaruka azabaje gushikira itorero, ntabwo azajana imibiri arizo nsengero, ahubwo azajana itorero ryubatswe muri iyo mibiri. Noneho ryo rijanwa nawe kugira ngo twime ingoma y'iteka. Naho ubundi ntabwo ari ikimenyetso cya Kristo iyo kitagaragaramo kuramya. Umuntu azavuga ati mwasengaga muri ubu buryo, none musenge muri ubu buryo, icyo ntikigaragare, kuko bakurikiye iyo nyamaswa barayitangarira, baba ngo ninde washobora kurwanya iriya nyamaswa no kuyinesha, ca kiyoka kiyiha imbaraga. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo nyamaswa nabonye yari isa n'ikomeretse, uruguma rwica, ariko uruguma rwayishe rurakira. Bashaka kuvuga mbese kugwa k'ubutegetsi bwa Kaisari no kweguka kw'imbaraga z'ubuyobozi bw'itorero ry'i Roma. Ca kiyoka kiyiha imbaraga, n'umwanzi Satani uzana umwuka we, none akawambika ubutware bw'isi. Bwabo butware bw'isi bugahagarurikira itorero butegetswe n'uwo mwuka mubi. Na nizo mpamvu mu butatu bwanduye twabonye ca kiyoka, tubona ya nyamaswa, tubona na wa muhanuzi w'ibinyoma bakorana muri ubwo buryo. None twumvise kugwa kwa Kaisari no kweguka kw'imbaraga z'itorero ry'i Roma, ariyo muhanuzi w'ibinyoma. Noneho ya nyamaswa niwe antikristo, noneho ca kiyoka niwe Satani wambika imbaraga abo bantu bombi ngo bakorane. Hariya rero ntabwo ari imikorere ya antikristo, kwitahungabanije kuramya, kandi noneho ntitoteza abera ukwabo. Urakoze pastor. Kibazo ushaka nese uburyo bwakoreshejwe gufunga inyubako basengeramo nibwo bwari bukwiriye gukoreshwa? Iryo jambo ukoreshe niryo nziza. Bafunze inyubako, ntabwo bafunze urusengero, ntibafunze itorero, bafunze inyubako gusa. Buriya buryo bwakoreshejwe ntabwo bwari strategique, kuko bari gusura buri torero bakareba ibyo ribura, bakareba ubushobozi bwaryo, bagasigirana amasezerano y'igihe bakurikije ubushobozi. Bati mwe tubahaye amezi 2, mwe n'ukwezi, mwe ni iminsi 20, we n'amezi 4, dukurikije ubushobozi bwanyu. Nitugaruka tugasanga bituzuye, aho ngaho akanyu kazaba kageze. Ariko kubera rimwe kandi abanyetoro batanganye ubushobozi, naho habaye imvune. None se pastor ukiri ngaho, none se ko aya matorero atangishe aba bakirisitu batanga ibya 10 n'amaturo, none se leta ntirebera nyene ko ni business? Ubundi isengero n'ama business ni business ziba zihari, ni business bagomba gukora ibyo leta yabasabye. Bagombye kubikora, ariko muri wese agakora mu gihe ashoboye, kuko buri wese ntashoboye igihe. Ahubwo mu gihe ashoboye nako ngako gusa. Umuntu agasaba ati ngiye nabibona mu kwezi, undi ati ngewe na 2, ngewe na 3, ariko icyo kintu bakacihanganira. Ikindi noneho rero kuvuga iby'amafaranga ho ni ingaruka yo kwigishwa nabi. Babahaye ibiyobyabwenge abakirisitu, yuko iyo umuntu adatangiye amafaranga ahantu hari inyubako atashobora guhabwa umugisha. Naho ubundi kuko abakristo bose ntawishwe, bose bakaba bahari, amafaranga babonaga banayabona.
kuko abakristo bafite nimero ya momo pay kandi baza aho basengeraga ngira ngo nta cahungabanye. Yego abaheburayo ibice 10:25 havuga ko no guterana kwera ari ingenzi kuko tuza kureba ibibazo bya bagenzi bacu. Ariko kuko itoro ritubatse iyo ntego ibajana ku rusengero nacu ugasanga ni ikibazo. Aha aho kantu gatindeho iyo ntego none si intego ijana abantu ku rusengero ni yiye ni ibintu bitatu bikomeye hakabamo n'uduce twabyo ariko bitatu birakomeye. Icyambere tuja ku rusengero kuko tugiye kuramya. Nubwo mu rugo abantu bashobora kuramya Imana ikabyumva nibyo, ariko iyo abantu bateraniye hamwe bakaramya binezeza Imana. Nizo mpamvu rero ijambo rivuga ngo ni byiza kureba b'Imana bateranye bakundanye. Indirimbo ya 327 ni byiza kureba b'Imana mu ndirimbo zo gushimisha bateranye bakundanye, nuko kuramya ni kwiza na Bibiliya irabishigikira. Ariko noneho rero ntabwo ari ntego ijana abantu ku rusengero kenshi. Intego ya kabiri ni ugukeburana kugira ngo niba hari intege nke urabona kuri mugenzi wawe umwibutse, nawe nagira intege nke abona kuri mugenzi we amwibutse, twibukiranye. Hariya nubo bari ngo duhugurane bese, hariya kugira ngo duhugurane nuba ngo mbwira inenge yanje nanjye nkubwira yanje hasigaye none dukomezanye twuzuzanye. Ibyo nibyo byajanaga abantu ku rusengero, mbwira nanjye nkubwire none dukomere. Intego ya gatatu abantu bose ntibafite ubushobozi kimwe, kandi itorero ryashiriweho muri Yakobo igice cya 1:27 arabanga itorero ryiza ry'ukuri kandi ritunganye ngo nirifashe imfubyi n'abapfakaze mu mibabaro yabo no kutita ku mirimo mibi y'isi. Nuba ngo niba twarahamagariye gufasha abatishoboye arizo mfubye n'abapfakazi n'abandi nkabo, akaba ari cyo kitujana ku rusengero, Imana nayo yakwishima. Kubera ko tujanywe no kuramya, tukajanwa no gukeburana gukosorana, tukajanwa no gufasha abakene, ari cyo kitujanye ku rusengero, byanezeza Imana. Ariko nuko Imana igenzura igasanga ntabwo ari cyo cabajanye ku rusengero. Hariya ku munsi wa Pentecote ijambo ry'Imana avuga ngo bari hamwe, bari mu mwanya umwe, bari bahuje umutima, nuko umuriro ubatungura uvuye mu ijuru. Bisobanura ngo kuba hamwe, kuba mu mwanya umwe, guhuza umutima bisobanura ngo kwicara hamwe, kuba bafite umugambi umwe, icabazanye ni kimwe. Noneho bakaba noneho ntawe ugira icapfa na mugenzi we. Icyo gihe rero niko bavuga ngo bari hamwe mu mwanya umwe, kugira intego imwe kandi guhuza umutima, bahuje umutima bisobanura ntawe agira igicapfa na mugenzi we. Ahangaha rero yabaye intego ijana abakristo ku rusengero ari nziza imbere y'Imana, Imana yanakabarengeye. Naho ubundi mu by'ukuri nta kibazo gihari, ahubwo abakristo nibo bafite ikibazo cyo kuba batararashe ku ntego yabajanaga ku rusengero. Ikindi noneho rero kuvuga ngo ni ikigaragaza ibimenyetso by'iminsi y'imperuka turabizi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abera bazatotezwa. Ijambo ry'Imana riravuga ngo hazaba intambara ku isi n'impuha z'intambara. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abanyamahanga bazabanga. Icyo nta cabaye, nta munyamahanga wanze umunyetorero, nta gutotezwa kw'abera kwabayeho. Ahubwo ya ndirimbo ivuga ya 69 mu Gakiza ivuga ngo igihugu ciza kiradutegereje mu ijuru, kizicarwamo n'abatowe na Yesu. None igice cya 4 cyaho kiravuga ngo kandi abantu benshi barananiwe gutegereza ngo Mana ubakanguze vuba byabimenyetso ubakangure. Ntabwo ari byabimenyetso Imana izanye, ahubwo ni ukwibutsa abera ko bariraye kugira ngo bagire ico bakora cyo kuvuguruza. Kuko ijambo ry'Imana mu byahishwe igice cya 3 umurongo wa mbere aravuga ngo wandikire marayika w'itoro ry'Isarudi ngo ufite umyukirindwi n'inyenyeri ndwi z'Imana, ngo aravuga amagambo ati nzi imirimo yawe nuko ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaburi intumbi.
bari bafite nyobozi pastorale, bari bafite diakona, bari bafite ministere zose, evangelisation zari zihari, abaririmbye bari buzuye, ibyumba bya muziki byari bihari, ariko Imana iragenzurira avuga ngo ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaburi intumbi. Hari ibyo Imana iri kureba bitanejeje, none ikareba bakabyina koko, bagatendereza, bakaririmba koko, ariko Imana ikitegereza kuko mutujuje ibijana abantu ku rusengero, ubundi muri intumbi. Noneho rero bakanguze vuba bya bimenyetso bisobanura ngo bariraye. Ico ni ikibazo gikomeye. Bamaze kwirara bibagirwa inshingano ikomeye Yesu Kristo yadusigiye. Muri Matayo 28:18 kugeza 20 haravuga ngo nuko arabegera aravuga ati nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi, nuko mugende muhindura amahanga yose kuba bigishwa banje, mubatiza mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka wera, kandi mubigisha gukurikiza ibyo nababwiye, nanje ndi kumwe namwe kugera ku mperuka y'isi. Iyo nshingano ikomeye yaribagiranye. Imana irababara, yareba abantu birunze mu rusengero bari kubyina, n'abapagani bari gupfa hanze bari gushira, ntaho kubabwira uhari, abantu bazi kubwiriza birunze hamwe. Imana ikababara iti none reka mbakangure, nibataja ku rusengero hari baribuka, none bamenye ko hari aho kuvuga ubutumwa hatari mu rusengero gusa, babibuke. None se niba abantu 300 bateraniye hamwe, wasanga bari kubyina bakaba batakwereka abantu 3 bohereje mu mahanga kuvuga ubutumwa, ugasanga abantu 3,000 baricaye, ntibakwereka abantu 10 bohereje mu mahanga ngo bavuga ubutumwa, ugasanga 3,000,000 z'abakristo b'ikominoti runaka ntibagira abantu 300 bohereje mu mahanga bo kuvuga ubutumwa ngo bwa butumwa bwamamare, bakirunda hamwe ari 3,000,000, bakirirwa babyina ari 3,000,000, ntibibuke ko haracane ubutumwa bwiza kandi hahari. Kw'ikimenyetso kivuga ngo ubutumwa bwiza buzabwirizwa mu mahanga yose, bere ikimenyetso cyo kugaruka kwa Yesu ntiburagera hose, kandi barabizi, ariko bagahangara bakicara hamwe ari 3,000,000 batarohereje abantu byibuze 300 mu mahanga barihiye, kugira ngo noneho baje kwamamaza ishimwe ry'Imana yabahamagaye ikabakura mu mwijima, bereke uwo muca abandi, nuko bamara bakabyina ngo banejeje Imana. Imana rero yumvise bibabaje irabakangura. Ego yamara kubakangura, noneho ubwo bicaraga mu rusengero birunze hamwe bose bategereje amaturo, ahubwo baribuka, baravuga bati twari dukwiriye none kugenda, rero twirirwa mu rugo turi gukora iki? Tuzi kuvuga ubutumwa, none turicara tutavuga, reka tuje mu mahanga noneho kubwira abandi bazimye ubutumwa bwiza twadindije, twibuke inshingano Yesu Kristo adusigiye. Ubundi mu 1726 umugabo umwe witwa John Wesley, n'umwongereza, yari afite na murumuna we witwa Charles Wesley, akaba n'undi inshuti yawo witwa George Whitefield. Bamamaje ubutumwa bwiza bavuye mu mutoro ry'abangirikane, baricaye baraganira batubu bukonje ko twashohoje bya jambo ryo mu byahishuye 3 ngo twabaye intumbi kandi dufite izina ry'uko turiho n'ibiti. Barasenga bazana ububyutse, aribwo gwaje kwitwa ububyutse bw'abametodiste. Bamaze kuzana ububyutse bw'abametodiste bukanguwe na Wesley, John na Charles Wesley na George Whitefield, bari hamwe ariko bavuye mu bangirikane, bahunga ubukonje bwa angirikane, bazana ububyutse bw'abametodiste. Bwa bubyutse butangirira mu Bwongereza, noneho abongereza nibo babanje, n'abafaransa bakoze muri Afrika bamwe muri bo, noneho baribuka bati burya ntabwo twamamaje ubutumwa bwiza dukurikije inshingano Yesu Kristo yasize. Ubu byose burabidukanguriye, buratwibukije, twari dukwiriye none kugenda. Nibwo 1100 hagati y'1700 n'1900 habaye abamisiyonere kusesekara, gutebutse ko abamisiyonere ariko bakanguwe n'ububyutse bw'abametodiste. Aha naho rero Imana ishobora kubona ko nta nabo gukangura bahari, igakangura ubwayo.
kwagukangura bakirirwa mu rugo baribuka yanshingana ikomeye yo kwamamaza. Ese ndirirwa mu rugo nzi kuvuga ubutumwa, wenda ndagenda no mu nzira ndokora umuntu, ndanyura mu soko ndokora umuntu. Bibuke yanshingano ko Yesu ataduhaye itegeko ryo kugira ngo mugende mugwire, yaravuze ngo mugende, ntabwo yavuze ngo mugwire, yaravuze ngo mugende. Ariko abagwiriye batatane, ntabwo yavuze ngo mwirunde hamwe, oya, ni ugukangura abantu gusa kugira ngo biki inshingano batakaje Yesu Kristo yasize yo kwamamaza ubutumwa mu mahanga yose, duhindura amahanga yose kuba bigishwa ba Yesu. Ni ugukangura. Navuze ngo ni ibitore rifite abantu 300 rikaba ritagira abantu 3 ba missionnaire, rikaba rifite abantu 3,000 rikatagira abantu wenda 30 ba missionnaire, rikaba rifite miliyoni 3 zikaba ritagira abantu 300 ba missionnaire. Ubutumwa bwiza buzakwira ku isi gute koko? Kuko Imana ntabwo yaduhamagariye kurya amafaranga, yaduhamagariye ko kwamamaza ubutumwa bwayo. Uyariye wamamaje ubutumwa nta kibazo, ariko abantu nibakanguke be kwicara hamwe. Birababaza cyane ibona nk'abapasiteri 6 bicaye ku ruhimbi batarabwiriza bose, kandi bazi ko hirya no hino hari abantu bakeneye kumva ubutumwa bwiza, kandi bashoboye no kubwiriza ubwo butumwa bwiza. Imana rero nabyo ikarebwa bati nabakangura nkabamfunze hariya gato, kareba ko baribuka. Nibibuke misiyoloji yatakaye, nibuke inshingano ikomeye Yesu Kristo yasize yo kugenda atari ukugwira. Abantu bakavuga bati twabatije abantu 45, ugasanga ni ikuzo ry'abantu. Ese niba mwabatije abantu 45 mu kwezi cyangwa mu gihembwe, mwohereje bangahe kuvuga ubutumwa mu bihugu by'amahanga? Watweke no mu mahanga no mu gihugu haba harimo abantu benshi batarakizwa kandi barahari. Abakristo rero biyita abakristo bakwirakwiye, barara bageze ku muntu wese utarumva ubutumwa bwiza mu gihugu kimwe. Yego, barara bahageze. Mu mahanga rero ntibakoresha igihe kirenze, kuko Yesu akoresha abantu 12 yajegajeje isi mu myaka itarenze 30 yaramaze kujegeza isi. Ubwo rero ni ugukanguza ako kantu kugira ngo bamenye inshingano. Urakoze pastor. Ese pasteri urebye inshingano z'itorero, aya matorero ari iki gihe uko agaragara, iyo bakora amafundraising keshi, iyo bakora ibiterane cyane usanga ibiterane bakora ari bya fundraising byo gushaka amafaranga. Ntabwo muri iyi minsi bikunze kuboneka yuko bakora ibiterane byo kubwiriza ubutumwa bwiza bw'abantu abantu ngo bahinduke. Urebye no mu nsengero nyinshi cyane usanga ubutumwa buhari ari prosperity, ari ubutumwa bw'ibitangaza n'ibindi, nta butumwa buhindura abantu. Niyo mpamvu ubona n'abakristo mu buzima busanzwe, niyo mpamvu ubona nta mbuto bera, nta bigaragaza yuko ari abakristo. Kubera iki? Bivanye n'inyigisho batarimo barabona inyigisho. Babona ko itorero ryataye inshingano. Birebye itorero ryataye inshingano, kandi guteranya abantu kubera gusaba amafaranga ni byiza, uri kuyasabira kwamamaza ubutumwa bwiza, kuko n'aba missionnaire bakeneye amafaranga. Ubundi buntu bikenewe, amafaranga arakenewe, kumenya isi birakenewe, kuririmba birakenewe, ariko noneho intego ituma bakoresha fundraising ngo babone amafaranga niyo kugira ngo ubutumwa bwiza bukwirakwizwe. Wala ni ukwibaza icyo kintu. Arayo gwa missionnaire ngo bagende sava nibayasabe, ariko niba arayo kurya gusa, noneho turamenyekira kurikiraho hanyuma. Urakoze pastor. Ikibazo tugana ku musozi, ikibazo cyanyuma, none se muri ibi bihe nk'ibi itorero byakwifata ngo ni kuvuga ngo nk'abantu baba barafungiwe inyubako bakwifata bate? Ahangaha bibuke ni ugupfukama bagasenga. Hari igihe usanga itorero ryitwa itorero ariko ari urukozasoni. Ndibuka umuntu w'Imana wavuye i Buyuda agiye kuvuma igicaniro cya Yeroboamu i Beteli. Nukuvuga ngo ni abami ba mbere 13 ico gice cyose. Ijambo ry'Imana riravuga ngo yageze kuko yari afite ubutumwa bw'Imana, atunga igicaniro, ukuboko cya gicaniro kiramenagurika. Ariko umwami Yeroboamu aravuga ati uwo muntu ni mumufate na warambura ukuboko. Kwa kuboko nto kwasubiyeyo, ukuboko kuranyunyuka. Aratabaza ati muntu w'Imana nsabira ku Mana kugira ngo ndebe ko nakira. Umuntu w'Imana arabyemera, aramusengera, ukuboko kurongera kuba kuzima, aramwishimira, aravuga ati uyu muntu koko ni umuntu w'Imana. Ibyakozwe mu 13 umurongo wa 4 kugeza ku murongo wa 11, hari umukonikoni bitwa Eluma, akaba na Paulo na Barinaba, noneho hakaba n'umutware witwa Serigiyo.
bavuga ijambo ry'Imana umutware witwa Sergio yumvise ari ibintu byiza byo kukurikira byo kumva, ariko umukonikoni bamwitaga Bare Yesu none baza kuvuga ngo yitwa Eluma mu izina rye nico bisobanura, kandi Bare Yesu abanga bisobanura ngo ni umwana, ni fils de Jésus. Bare Yesu mu Arameya ni umwana wa Yesu, Bare Yesu ubwo se niwe witwaga Yesu. Ariko uwo mukonikoni Eluma avuga amagambo menshi arasakuza ashaka kuyobya no gusamaza wa mutware kugira ngo atumve ubutumwa bwiza akizera, ariko akomeza gutumbira ba Paulo bavuga ubutumwa bwiza. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Paulo aramubwira ngo wa mugome we, wa mwanzi w'ibyiza we, wa mwana wa Satani we, ntuzarorera kugoreka ubutumwa bw'Imana bugororotse. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Paulo aramubwira ngo ugende urahuma igihe kirekire. Igicu kiramugwira atangira kurindagira ahamagara bo kumurandata kugira ngo rebe ko yazagera ahaturuka. Ico kibi ikimenyetso kigumana n'abizera. None mu byukuri umunyamahanga arafata ingufuri aza kinga urusengero rimwe abanyamasengesho bavugana n'Imana, ukuboko yarambuye gusubireyo, ni ikihe cubahiro azaha Imana? None se ico gihe kw'ijambo ry'Imana rivuga ngo nuko Paulo amaze kubwira umukonikoni Eluma ngo urahuma igihe kirekire, Sergio yabonye ko umurimo w'Imana ari seriye. Noneho aravuga ati umukozi w'Imana uvuze ijambo ngo urahuma agahuma koko, ibyo ari kuvuga ngiye kubyizera kuko mbibonyemo imbaraga. Ni ikihe kintu cakurura abanyamahanga kiri kuboneka mu itorero uyu munsi wa none? Niba umuntu aje akarambura ukuboko avuye kugura ingufuri mu soko, kwa kuboko kugasubira ari kuzima, kandi agafunga ahantu abantu 40 biriwe basenga, kwa kuboko kugasubira ari kuzima, simvuze ngo amaboko yose arambukiye gusubirayo, ariko byibuze ni habi ikimenyetso kigumana n'abizera. Abantu nibasenga Imana bahuje umutima kugira ngo bya bimenyetso bigumana n'abera twasezeranijwe hagira ibigaragara. Ntabwo Imana yakundaga Dorokasi ngo abe byo biba byaratumye azuka. Oya, ibyakoze n'intumwa igice ca 9:36, ahubwo amarira yabo Dorokasi yafashaga niyo yatumye Imana ikora igitangaza. Petero amurambika ibiganza, Dorokasi arazuka. Ntabwo ari uko Dorokasi yari mwiza na Petero nsuko yari mwiza, ahubwo amarira y'abantu Dorokasi yatabaraga, barira batabaza bati umuntu badufashaga none turafashwa nande. Urumva yari yuje inshingano y'itorero. Kw'inshingano y'itorero ni no gufasha abakene. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nabo yafashaga kuko batagiraga hepfo no haraguru, batagiraga shinge na rugero. Ariko Imana ibonye amarira, Imana iravuga ngo nazuki ikora muri Petero, aramusengera arazuka. Ijambo ry'Imana rivuga ngo amubagarurira ari muzima, abantu baranezerwa. None abapasire 40 baraherekeza umuntu upfuye ugiye rusororo, bagerayo bakaririmba, bagerayo bagasenga, ntihagire nunge Imana ibonekera ngo avuge ngo hari ici Imana ivuze uyu muntu mumukure muri serikeye tumusubize ikigara ari muzima. Ntabikoze. Ni gute abanyamahanga baragenda bagashingurwa bikarangira, n'abakristo bakagenda bagashingurwa bikarangira. Abakristo ntibagaragaza ikimenyetso kigumana n'abantu ngo byibuze bagarura umwe, bigarura bose, kuko na Yesu ntiyazuye bose. Yesu yazuye Lazaro, nibyo yazuye n'abandi benshi. Petero yazuye Dorokasi, Paulo yazuye utuko, nabo bikora byose ariko bakore bimwe. Kuko ijambo ry'Imana avuga ngo ni bimwe mu bimenyetso bigumana n'abizera. Abakristo nibasenge, batitirize, bahuza imitima. Nibamara guhuza imitima, umutima ari umwe, ico bazasaba cyose ngo bazagihabwa na Data wo mu ijuru, ariko bagira ikimenyetso giherekeza abizera kugira ngo abanyamahanga bubahe Imana. None se pastor, ni iki gituma izi mbaraga zitagaragara, ibimenyetso bigendana n'abizera, ibi byo kuzura abapfuye, ibi byo bitarimo birakora, n'impamvu ki? None se niba umuntu bamujanye rusororo kumushingura akaba yishwe n'uburozi, akaba yarozwe n'abakristo, uramubagarurira ngo aje kubahe? Nico naco abantu benshi bapfa barozwe n'abakristo, kandi b'abakristo nibo bagasenze. Usoma ibyakoze no mu bice 12 bamaze gufata Petero
bamaze kumushira mu nzu y'imbohe, bamaze kumubohesha iminyururu amaguru n'amaboko, bamaze kumurindisha abasirikari bane kandi ni 16. Ijambo ry'Imana rivuga ngo marayika araje amukoma mu mbavu nijoro, none iminyururu iradohoka. Aravuga ati haguruka nkurikire. Petero akurikira marayika kugeze bageze kuri portaye, na portaye irikingura. Noneho Petero amenya ko Imana yohereje marayika wayo kugira ngo amukize amaboko ya Herode. Ariko umurongo wa 5 hariya ibyakoze mu 12 aravuga ngo ariko abera ntabwo bigeze bacobora kumusengera. Nuvuga ngo amasengesho y'abera bari gusenga mu nzu ya nyina wa Yohana wahimbwe Mariko niyo yagize imbaraga zo gusekua inzu y'imbohe maze iminyururu iradohoka. Ntabwo ari amasengesho ya Petero gusa nawe yarasengaga, ariko amasengesho y'abera basigaye yatumye inzu y'imbohe ihubangana, iminyururu iradohoka. Petero arahaguruka akurikira marayika agera kuri portaye na irikingura. Ahangaha ku mbaraga z'amasengesho y'abera bari basigaye, kuko atari bo bari bamugambaniye. None uyu munsi umukristo arafungwa yagambaniwe n'abakristo, ubwo sura mugarura ngo umuhende. Umukristo arapfa bamujane ibusanza yaruzwe n'abakristo, ubwo sura musengera ngo azuke nagaruka umuhende. None se intego yo ibimenyetso bigwana bizera byari bikwiriye gutandukana n'abakristo b'itorero? Ni gute abanyamahanga bazubaha itorero? None n'abantu baranake n'abantu inzarira n'abice bari mu nsengero ntibabiteho. Kwibitaho se ko berekwa mu gitondo iyo mu masengesho mu cyumba cy'amasengesho ijambo rya mbere bereka umusambanyi, irya kabiri akwereka umurozi, irya gatatu bakerekwa umusinzi, irya kane bakerekwa wabona ijuru byabo bakarekeraho. Ariko si none umuntu uri mu mwuka akaba ari mu mwuka w'Imana, umwuka w'uburondozi ukaba uri mu baterano, ni gute abantu basenga kuva saa 3 bakagera saa 10 batari bereka umuntu waburaye? Ni gute ko batari bamwerekwa se? Kibyumba byo basengesha ari byinshi, ni he bigeze bereka umuntu waburaye? Ko bereka wasambanye bereka waburaye? Ikindi none rero inshingano y'itoro kwa rugutabara, kwa rugukeburana, kwa rukureba batishoboye, kwa rukuramya, ni ryari bazayisohoza niba abishoboye batita ku batishoboye? Ahangaha rero itorero rizakomeza gukorwa n'isoni. Kubera iki? Kubera ko nta kimenyetso kigumana n'abizera ngo kizane difference. Urebye mu itore mu Paulo ari mu nzu y'imbahe kumwe na Sila, ni ibyakoze iri nka 16 umurongo wa 25 kugeza 34. Hariya bararirimbye barasenga, inzu y'imbohe iranyiganyiga, imfatiro zaho ziranyiganyiga, iminyururu y'abaprisonier iradohoka. Ijambo ry'Imana riravuga ngo inzu imiryango yikinguye, umurinzi w'imbohe abonye ko harangaye atekereza ko imbohe zacitse, akura inkota agiye kwiyahura. Paulo amufata ukuboko ati wikwigirira nabi, twese turahari. Ijambo ry'Imana riravuga ngo yikubita ku birenge bya Paulo na Sila ati bagabo bene data none ngirene. Baravuga ngo izera umwami Yesu urakira nabo mu rugo rwawe bose. Ijambo ry'Imana riravuga ngo afata itabaza yinjira mu nzu y'imbohe arareba, none harabajana abageze muhira, aranezerwa, arabakira, abatizanwa nabiwe, arabagaburira uko bashaka. Ariko abatware bari bategetse ngo bajugunye Paulo na Sila mu nzu y'imbohe, nibo bavuze bati twumvise ibyabaye, abo bantu mubare kure bagende. Paulo nkindagondwa aravuga ati mwadufashe ku mugaragaro tuzira ubusa, mudukubita ku mugaragaro tuzira ubusa, nimuze mutwikuriremo binagaragara, none mwidufungura rwihishwa. Ijambo ry'Imana ravuga ngo babasaba imbabazi. Baravuga ati bana tumenye ko muri abana b'Imana koko. Kubera iki? Kuko amasengesho y'aberanyinganyije inzu y'imbohe, inzugi zikikingura. Ahangaro niba nta kimenyetso kizagumana n'abizera kugira ngo bazure umuntu abapagani bahari, bakore ibitangaza iminyururu idohoke abapagani bahari, nihagira ujya gufunga urusengero ahume abapagani bahari, icyo gihe sinone itorero bazaryubaha bate? Bazamenya ko ritandukanye n'abapagani rite? Bazabigwirwa n'iki? Niba umuntu afungwa abanyamahanga bakabona abakristo bari kuburana mu nzego z'abanyamahanga, bazaba abanyamahanga bazubaha itorero ryari, kandi itorero ariyo ryakabashe kwigisha abanyamahanga ryari. Ahangaha rero birakomeye. Niba abantu bazaterana kugira ngo barye amafaranga,
nta nico kibabaje ubuyobozi bw'itorero kuvuga ngo ubwo batagiterana amafaranga aragabanuka nibyo aragabanuka kuko nabo babigishije ko umuntu ahabwa umugisha aruko atangiye ku nyubako ntabwo bababwiye ko aho umuntu yatangira hose yahabwa umugisha oya kandi babigishije ko n'amafaranga uratanga ku rusengero utayafashisha umukene nibyo babigishije ni ukuvuga ngo inyigisho batanze ubwazo nizo bari guhangana nazo harani ikibazo nyine gikomeye nihagira paruwasi iramara umwaka itari yongera guterana rimwe azaba atacibuka n'abakristo yateranishaga benshi bazaba batacibuka na nimero ya momo usange nacyo kibaye ingaruka y'inyigisho batanze kandi noneho niba hari uguhagarara kwamwe mu matoro ndava amwe ko ntibahagaritse yose ntabwo bahagaritse bose umuntu akababara ngo amatorero arahagaritswe seke ntabwo yigeze aba umuyobozi ntabwo yigeze aba pasiteri kuko umuntu w'umupasiteri ntabwo aba pasiteri kubera ari ku nyubako aba pasiteri igihe cyose kandi akabugendana rero ibyo wari akamaro wari umariye abakristo urahari ntiwapfuye wanakabamarira niba hari icyo wamariye abakristo akaba bari mu rugo kuko icyo wabamariraga ku rusengero kuko utakibamarira bari ni wawe si amasengesho si ukubasengera si ukubabwira iby'ubwami bw'Imana ibyo se barabikubujije ni ukuvuga ngo itorero niripfukame risenge aha pasiteri ukiri ngaho ese pasiteri ni kubera iki ushobora kubona abapasiteri bayoboye insengero n'ibindi badasura abakristo babo ngo barebe ubuzima babasure ese ni kubera iki umuntu niyo yanagwara mu rugo adashobora guhamagara umuntu abantu b'abakozi b'Imana tugenda tubona atahamagara umuntu ngo usengere atamuhaye amafaranga cyangwa amutegere urumva ko hari ikintu kibura umva se intego y'ubutumwa bwiza namuhamagara te nta kimenyetso kigubana n'abizera kikibaho numuhamagara saramara iki ni kimwe no kwisengera aramara iki daboro ikindi rero inshingano zo gusura ni gahunda y'itorero kuko barakwiye gusura ariko inyigisho batanze ko kugaburira abakozi b'Imana bitanga umugisha hari igihe n'umukristo yakwifuza guhamagara pasiteri ariko abona ntaco kumugaburira kuko rimwe na rimwe azaje no kurya akanga no kumuhamagara muri deontologie pastorale ntabwo byemewe ko umupasiteri konsakira warambitsweho ibiganza aja kurya mu nzu y'umukristo atari igihe c'ibirori yatumiwe atari igihe c'ubukwe atari igihe c'umunsi mukuru w'itorero uzwi gusa gutambuka agiye kumusengera ntabwo muri deontologie pastorale byiza kurya kuko udafite ibyo kugabura atinya kubahamagara aho naco kikaba kibaye icyitwa hindrance ni ukuvuga ngo barriere ahangaha rero ni ikibazo gikomeye nyine kuzongera ikindi noneho rero kubasura ari uko bahagaritse insengero utarigeze ubasura zitarahagarara nawe wagira ipfunwe ni gute nose ni ubaye pasiteri wabaye pasiteri imyaka 5 insengero basenga ntiwigeze ugera mu rugo rw'umukristo none urugiyemo kuba ko bafunze insengero question mark naho hari ikibazo aha pasiteri ni impamvu ki izi zirambaraga zakorana n'abatambyi kera izi za shekina zitarimo zirakora mu bakozi b'Imana muri uyu munsi bitwa pasiteri n'abandi mu sengero canke muri izi nyubako zitarimo ziragaragara ni impamvu ki izo mpamvu na shekina ntiyakoreraga mu batambyi bose yakoreraga mu yiyejeje ijambo ry'Imana bako yiyezaga buri umwaka wose none akoherezwa ahera cyane kugira ngo atambirire abisirayeli kandi akajeho ku bwabo iyo yabaga yinjiye noneho ahera cyane ko yabaga amaze guhigika ikintu cyitwa igegamo gukuraho rido akanyura munsi y'abamarayika bahuje amababa ari hejuru y'intebe y'ihongerera agiye gusuka amaraso ataraye ayitungo naryo ritagira inenge ico gihe shekina yabaga munsi y'amababa y'abamarayika ariko akaba yiyejeje umwaka wose uyu munsi se ninde wiyejeje umwaka wose umuntu yaba ari umunyamoko akavuma umusambanyi umuntu yaba ari umunyamoko akavuma umujura umuntu yaba ari excro akavuma umujura nubango nta mujura uvuma undi nizo mpamvu n'igaburo ryera ntabwo rikirondora abantu kubera n'abaritegura nabo babara bakwiriye kurondorwa ahangaha rero nico kibazo ni bashake imbaraga z'Imana bashake mu maso h'Imana kugira ngo ibimenyetso bibatandukanye n'abapagani bigaragara niba se abapagani badakubona igitangaza cyo gukira ariko abakonikoni nabo bakabavura ni kuki ministere pastorale yitakwikubita gashi bagasenga kugira ngo Imana ibagarurire bya bimenyetso bigumana n'abizera ku ijambo ry'Imana muri Marko 16:16 haravuga ngo uwizera akabatizwa azakizwa
ariko utizera azacirwaho iteka. Ngibi ibimenyetso bigobana n'abizera ngo ngibi bazarambika ibiganza ku barwayi, bazirukana abadayimoni, bazafata inzoka, bazanywa n'ikintu cica. No kuvuga ngo ikintu cica no gufata uburozi. Utabigize intego ngo uvuge ngo ubw'Imana yavuze ngo tuzafata inzoka, ngo ujane urutoki inzoka ubwende ku bushake, ico gihe nukutega Imana. Hari abantu rero nabo bizera ibimenyetso bigubana n'abizera ariko bagatega Imana imitego. Imana yaravuze ngo tuzafata inzoka, akaja kwishaka ngo ayihe urutoki, ico gihe irakurya da. Imana yaravuze ngo tuzanga uburozi bwica ntaco tuzabo, kaja gutega n'umurozi ngo ngaho ndoga tureye ko buramfata. Ico gihe ugutega Imana ntabwo uri kwizera ibimenyetso bigubana n'abizera. Ariko abizera ibimenyetso bigubana n'abizera birakoreka. Ni gute none umuntu yabahembwa miliyoni akaba atarasengera umurwayi ngo akire? Ni gute? None si abanyamahanga bo bazamwizera bite? Ayo mafaranga ari kurya avuye mu mifuka no mu ngutiya z'abakene, si ikibazo gikomeye ku Mana niba atayakoresha kwamamaza ubutumwa bwiza ngo abantu bakizwe, abari mu mwijima bagere mu muco bitangaza nk'uko isezerano Imana yaduhaye riri. Abakristo itorero nirikore gahunda, abantu bahuza imitima, bamara basenge, hagira ikimenyetso kigumana n'abizera kugira ngo abanyamahanga babashe kububaha. Akuramutsa akavuga ati pasiteri ntunyura aho ngaho, ukavuga ati niba ndi pasiteri intare nisimba ikikurya. Iyi simbutse ikakurya ninde wakongera kubwira ngo wigira aho? Ntawe, kuko ntabwo uri kuhanyura ugiye gukora ibibi. Ikindi noneho rero uri kuhanyura ugiye gukora ibibi, ntabwo Imana yaguha ico kimenyetso, ahubwo nuko hanyura ugiye gukora ibyiza, noneho abanyamahanga bakakubera inzitizi. Nibwo Imana izeda ikimenyetso kigumana n'abizera. Nico cabaye kuri Ahaziya. Ati mumpamagarire Eliya, akamwohereza abasirikari 50. Ati umuntu w'Imana umwami aravuze ngo mwitabe. Abasirikari 50 na komanda akabati niba ndi umuntu w'Imana umuriro nuturuke mu ijuru batwiki. Wabatwikiraho umwami ntashirwa kohereza abandi. Muntu w'Imana umwami aragukeneye. Nabami ba kabiri igice ca mbere aragukeneye ni igihe cy'umwami Ahaziya. Muntu w'Imana umwami aragukeneye. Ati niba ndi umuntu w'Imana kano kaje umuriro nuturuke mu ijuru batwiki. Abasirikari 50 na komanda akabaguye aho ngaho. Byatuje ari uko abaza ati ubugingo bwacu kubera ubw'igiciro cyinshi, bakaza bamwubashe kandi ari abasirikari kandi bateye udafite intwaro, ariko bagaca bugufi kubw'ikimenyetso kigumana n'abizera. Ntabwo mvuze ngo abantu basengera abantu bapfe, ariko nibagira akantu kahubanganya kugira ngo umunyamahanga amenye ko ico kintu kitakorwa n'abanyamahanga. Kuko Serigiyo yabaye intangarugero ikomeye, yitegereje uko Pawulo abwiye Eruma ngo uragenda uhume igihe kirekire. Byatumye Serigiyo avuga ngo uyu murimo w'Imana burya ni seriye, arizera. Ibi bintu ni seriye. Niba umukozi w'Imana ari kubwira umuntu ngo uragenda uhume igihe kirekire kuko uri gutuma uboyikota ubutumwa bwiza ngo abantu batizera, urahoma igihe kirekire. Byagaragaye ko umurimo Pawulo yakoraga wari seriye, bituma Serigiyo wari utateguye kwizera yizera, bituma na Eruma atongera kuboyikota, kuyobya imigambi y'abavuga butumwa bwiza. Imana yacu idufashe kugira ngo dusubire inyuma twikubitagaje, abantu bapfukame basenge sane cyane abayobora amatoro ko nibo ba responsable. Yo igice ca 14 umurongo wa 4 ngo biraruhije ninde wakwiye ikintu gitunganye mu kintu canduye. Niba abashumba bahembwa batakora ikimenyetso ngo bakora igitangaza cahungabanya abanyamahanga ngo bizere, abakristo bazagikorana nande? Kubaye kuzagikora babifashwemo nabo bashumba babayobora, kuko ntabwo tuyobora abantu ku mubiri gusa, tuyobora no mu mwuka. Uwo mushumba rero utabasha gufasha umukristo mu buryo bw'umwuka ngo amufashe gukora n'ikimenyetso kigumana n'abizera, we wa mukristo azamukenaho iki igihe cabaye ibihe bikomeye nk'ibi byo gutandukanya abantu. Imana idufashe kugira ngo abakristo bikubita gashi bayoboye n'ubuyobozi bw'itorero basenge cyane. Muri byahishwe igice ca 14 ku murongo waho umurongo wa 18 kujya kuri 20 batubwira ibya marayika wundi waje akabwira marayika ngo ahura umuhoro utyaye, noneho ufate amaseri y'umuzabibu kukwanetse. Ijambo ry'Imana ravuga ngo nuko mfata umuhoro
nkera imbuto z'umuzabibu nzijugunya mu muzinga wegeshejwe ibirenge noneho amaraso arazamuka agera ku mikoba y'amafarashi yo mu ijosi noneho ijambo ry'Imana riravuga ngo iba stadiyo 6,000 byashaka kuvuga iki abapagani muri Luka igice ca 16 umurongo waho wa 9 n'uwa 10 aravuga ngo bafite ubwenge kurusha abakristo kuko ari abanyabwenge kubisa nabo kurusha uko abakristo ari abanyabwenge kubisa nabo abapagani ni abanyabwenge kubisa nabo kurusha uko abakristo ari abanyabwenge kubisa nabo iriya mikoba y'amafarashi igera ku majosi yayo ijambo ry'Imana ryashaka kutwereka ko abapagani bakoresha uko bakora shoboye kose kugira ngo basohoze gukiranirwa kwabo abapagani bakora uko bashoboye kose kugira ngo basohoze gukiranirwa kwabo ariko abakristo ntabwo bakora uko bashoboye kose kugira ngo basohoze gukiranuka kwabo nubango abapagani nibasohoza gukiranirwa ariko abakristo ntibasohoze gukiranuka ntabwo bazashobora guhangana abapagani bazabatsinda yabaye n'abakristo nabo bikokora bagasohoza gukiranuka kwabo bagahanganye noneho nabara abapagani basohoza gukiranirwa kwabo noneho ijambo Yesu yavuze ngo erega abanyabwenge b'isi na abanyabwenge kuby'ingoma zabo kuruta abana b'umuco bisobanura ngo abapagani bita ku byabo abaraguza bita ku byabo abashikisha bita ku byabo ariko abasenga ntibita ku byabo aririmba ntibita ku byabo abwiriza ubutumwa ntibita ku byabo yabaye bose baririmba kugira ngo basohoze gukiranuka kuko n'abakonikoni babishira mu mwete ngo basohoze gukiranirwa kwabo bahangana nta warambura ikiganza ngo akore ku rusengero urimo abanyamasengesho bavugana n'Imana ngo kuboko kongere kube kuzima kereka bahamagaye bakamusengera Imana idufashe kugira ngo dukomerere mu kwizera ibi ngibi biracari bike ariko Imana iri kumwe n'itoro ku ijambo ry'Imana bava mu rufatiro rw'Uwiteka ruracahagaze kandi rwanditsweho ikimenyetso ngo Uwiteka azabe nubwo bagira intege nke abafite imbaraga bakaba atari bafata umwanzuro w'itegeko ariko barahari reka pase tugushimiye tukubwiye ngo Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha no kuvuga ko abanyetora abantu bafite amadini bakwisubira kuko buriya leta kugira ngo ize gukemura ibibazo kandi abanyetora bagombye gukemura nabo no kuvuga ngo amaso yabo yarahumye ntabwo rero ku buryo abantu babareberera bakaza kubareberera bagomba kubyibwiriza iyo umuntu w'Imana ibintu ugomba kwibwiriza batabanje kubikubwira arega Ezekiel yakomeje harabibutsa aravuga ati nagiye kubona ukoko kwiteka kwanje wo kurambanura kungeza mu kibacuzuye amagufa yumye ntabwo yavugaga abantu baboze ngo batatane oya abantu babuze ibyiringiro batekeza ko Imana yabataye baciye burundu none bahinduka amagufa nta nizo mpambi itoro ishobora kuba rifite yobozi yose ariko bose ari intumbi ahangara n'ukwikubita gashi kugira ngo ikibi n'iciza bizahangana iteka ryose intambara mu gitabo ca Daniel avuga ngo urugamba hagati y'ikibi n'iciza ruzahoraho kugeza igihe Yesu azagarukira gutabara ariko abera bazashikama bakora iby'ubutwari hariya noneho rero nabazaharanira gusohoza gukiranuka kwabo kuko n'abanyamahanga baharanira gusohoza gukiranirwa kwabo kugira ngo noneho rya jambo Yesu yavuze ngo abiyisi nabajyabwenge kuby'ingoma zabo kurusha abana b'umuco nabe kubarusha none se niba umuntu ucuna akurusha gukorera ikigirwamana kandi wowe ukorera Imana ihoraho urumva ko uzahangana nawe ute kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo mugandukira Imana murwanye Satani nabazabahunga abari kumwe n'Imana si bigeze baneshwa kuva ryari ntaryo bazanesha urakoze pasiteri reka tubabwire abantu mudukurikiye yaba abayoboye amatorero yaba abakristo yaba abantu mwese muhinduke mureke ibintu by'amashari mureke inzankano mureke intambara muri mwebwe mumvikane muhuze imitima abantu mudafite ibyo mufite ibintu byo mupfa ubuntu by'ubusabye ibintu bizasigara hano ku isi musabane imbabazi mubabariyane mwubake itorero mwubake umubiri wa Kristo muhuze umutima n'inama mukore ibyo gukiranuka niho nabo hanze bazamenya ko muri abantu b'Imana kuko abantu bo hanze ni babona muri mwebwe hari intambara hari iki ese bazamenye ko muri abantu b'Imana ku buryo leta iza gukemura ibibazo muri mwebwe byabananiye mwebwe kubikemura nuko muba mwirengagije nuko nta gukiranuka abari
aba ari nk'imirimo isanzwe. Niyo mpamvu rero muhinduke mubi ntangarugero, kuko nimutanga urugero rwiza na leta izaboneraho n'abantu bo hanze abapagani, ko muri leta harimo abakirisitu harimo n'abandi bafata ibyemezo. Rero murashaka ko mugomba guhinduka na mukisubira mukikubita mukareba koko ibintu bababwira ko ari ukuri, kuko buriya nta nduri ivugira ku gasozi ubusa. Murakoze cyane, reka tubashimire, reka dushimire umuntu yabanye tumurika tubwe Imana bamugisha, reka dushimire umuntu ugiye gufata kino kiganiro hagisharenga, nawe Imana guhe umugisha ikiganiro naho gutaha. Shalom shalom. Kuri channel ya Gusenga everyday ni 078 gatandatu gatandatu 9 gatandatu gatandatu 20 078 gatandatu gatandatu 9 gatandatu gatandatu 20 kuri channel ya Gusenga everyday. Burakoze Imana ibahumugisha kiganiro naho gutaha. Shalom shalom. Shalom. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.